Yesu ashimwe bene data. Turashima Imana kuri uyu munsi. Uyu munsi tugeze ku munsi wa 29 mu minsi 40 twatangiye y'amasengesho. Amasengesho tunasoma igitabo cyo kuva. Uyu munsi rero ku bw'imbaraga z'Imana tugendana n'Imana tugeze ku munsi wa 29 umunsi turi mu rugendo rusa n'urw'Abayisiraheli bagenzi bava mu Egiputa bajya mu butaka bw'isezerano ibyo twumva tukabyumva nk'amateka ariko twebwe muri uyu munsi cyangwa muri iki gihe turimo dusenga tukaba tutarimo kubibamo nk'amateka ahubwo turimo tubibamo by'ukuri mu buryo bufatika uko abayisiraheli bavuye mu buretwa niko natwe turimo tuva mu buretwa bwa satani inzira barimo banyuramo natwe niko turimo tuyinyuramo twibohora ingoyi y'umwanzi kugira ngo tugendane neza n'Imana uyu munsi rero nkuko nabivugaga tugeze ku munsi wa 29 haba ngira ngo ngusabe wowe ahuri udukurikiye aho wicaye ahuri waba wumva audio cyangwa ukurikiye mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose nagira ngo dufatanye muri aka kanya tugiye muri iyi gahunda y'uyu munsi tufatanye gusenga ndazamura ijwi nsenga ariko nawe ahuri umutima wawe uce bugufi ubishoboye uzamura ijwi na usenge cyangwa se usenge mu mutima kugira ngo dutangire iki gikorwa tukiragiza Imana Mwami mana yacu manigira neza twongeye kugushima kuri uyu munsi uyu ni umunsi nanone tuvuga ko ari umunsi udasanzwe kuko igihe cyose mwami tuje guhura nawe uba ari umunsi udasanzwe turagushima kubera ko ari waduteguriye ibi bihe turagushima mwami kubera ko umuteguro wawe ari umuteguro mwiza turagushima kubera ko ibyo wibwira ku buzima bwacu ari byiza gusa nta kibi kirimo turagushima mwami Imana kuri iyi minsi 40 mwami waduteguriye kugira ngo duhaguruke kubera ko wabonye ko twari tumaze igihe tuzenguruka ku musozi twari tumaze igihe mwami ubona ko dukeneye guhaguruka ngo tugende mwami igihe kiragera uraduhagurutsa ngo tugende ubu rero turagenda turi mu nzira twatangiye ku munsi wa mbere uwa kabiri turakomeza uyu munsi tugeze ku munsi wa 29 mwami turi kumwe nawe turagushima ko muri iyi minsi yose mwami twabonye ukuboko kwawe twabonye imbaraga zawe twabonye mwami Imana ukora twabonye mwami Imana utubohora ku byari byarabyituga tugiye ku buzima bwacu twakubonye mwami Imana utuvana ku ngeso zimwe na zimwe twakubonye mwami Imana utuvana hamwe ukadushyira handi twabonye ukuboko kwawe mwami kandi n'uyu munsi turakomeje urakoze ku byo wakoze byose urakoze ku byo wakoreye mwene data uri mutwumva uyu munsi yaba ari hafi cyangwa ari kure uri Imana ibera hose icyarimwe uri Imana itarobanura ku butoni ukungirira neza ni kugirira neza mugenzi wanjye mwami ubishimirwe uyu munsi rero mwami Imana twinjiye mu kindi gika uri bwongere kugira icyo utubwira uri bwongere kugira mwami Imana ibyo tubohora uri bwongere mwami wanjye kugira intambwe uduteza niyo mpamvu muri aka kanya fasha umwanya kugira ngo uyu mwanya w'uyu munsi nibikorerwamo byose nibyo wateganyije byose n'imitima yacu yose mwami ndabifata mbishyire mu biganza byawe twishyize mu biganza byawe twishyize mu biganza byawe amasengesho dusenga mwami Imana uyakire amasengesho dusenga mwami akugereho amasengesho dusenga mwami Imana abone ibisubizo bituruka kuri wowe indirimbo tukuririmbira mwami Imana zikuramya zikugereho kandi zikubere umubavu uguhumurira neza maze mwami nawe umanukire mu ijambo ryawe uzutubwire ijambo ryawe ritubohore uzutubwire ijambo ryawe ridukize uzutubwire ijambo ryawe ritugaburire mwami Imana dukomeze tugendane nawe urakoze kubera yuko uri Imana y'ibihe byose uri Imana mwami y'iki gihe
Mwami ntabwo turimo kukumva nk'amateka, turimo turakumva nk'Imana yacu. Yesu turakumva nka Emmanuel, uri kumwe natwe, uragendana natwe, ntabwo uzatubohorejo cyangwa ejo bundi. Uyu munsi twumva ijambo ryawe mwami, ni ho tubohorera. Urakoze kuri Imana nziza, urakoze mwami Imana kutugire neza, urakoze mwami Imana ko tuvuka twumva kandi ugasubiza amasengesho yacu. Turagushimye twishyize mu biganza byawe imitima yacu yose mwami Imana turayikweretse, intekerezo zacu zose turazifashe mwami Imana tuzibumbiye mu biganza byawe kugira ngo uyobore muri bukintu cyose. Urakoze, icyubahiro n'ikuzo niwe tubihaye mu izina rikomeye rya Yesu, niko dusenze twizeye. Amen, amen. We bow down and worship Yahweh. Bow down. We bow down and worship Yahweh. Down to you, Lord, we bow down and worship Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Jehovah, you are Yahweh, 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 Yahweh. Father, you are Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, nyir'icyubahiro, ukwiye gushimwa. Shima, oh, yeah.
tuzamuye tuzya muya majwi tugushima wowe nyiri ngabo nyiri cyubahiro nyiri cyubahiro ukwiye gushima Alléluia. Dushimye Imana muri aka kanya. Uyu mwanya nkuko nabivugaga tugeze ku munsi wa 29 dusoma igitabo cyo kuva. Bivuga ko tugeze no ku gice cya 29 cy'icyo gitabo. Ejo twari ku gice cya 28 ari na uwo munsi wa 28. Aba nagira ngo mwene data ahuri hose. Dufata akanya ko gusenga mbere yo kugira ngo twumve ijambo ry'Imana ryo mu gice cya 29. Nagira ngo mbere yo gusenga tubanze twibukiranye icyo Imana yatubwiye ejo mu gice cya 28. Igice Imana yakomeje kuvugisha Abayisiraheli ibaha amategeko n'amabwiriza inyuze ku mugaragu wayo Mose. Ejo rero ku munsi wa 28 mu gice cya 28 Imana yavuze ku muhamagaro w'ubutambyi w'umugaragu wayo Aroni n'abana be. Niko yabwiye Mose, iramubwira iti wiyegereze Aroni n'abana be bane kugira ngo berezwe umurimo w'ubutambyi, nibo bazaba batambyi b'ubwoko bwanjye. Icyo ni ikintu gikomeye Imana yagaragaje muri icyo gihe, yuko Imana yitegurira ubwayo abihamagara. Umurimo wayo niyo yitegurira abihamagara kandi kagena uburyo bahamagarwa. Nta wigisha inama igiye guhamagara abo yahamagaye iba yarabateganije, ari nayo mpamvu yabwiye Mose ngo mwiyegereze. Turashima Imana uburyo ihamagara. Ibyo nabyo birajya mu buryo turi busenge. Turashima Imana mu buryo ihamagara mu buryo buteguye neza. Yabanje kumubwira ngo iyegereze abo bantu, iyegereze Aroni n'abana be kugira ngo mbategurire kuba abatambyi b'ubwoko bwanjye. Hanyuma yo kumwiyegereza no kubiyegereza, Imana ibwira Mose uburyo arabategura mu buryo bw'imyambarire. Imana ibwira Mose uburyo imyambaro y'ubutambyi bazajya bayidoda, uko bazayidoda, uko bazadoda imyenda ya Aroni, uko bazadoda imyenda y'abana be, uko bazayambara, n'icyo ivuga kuyambara, icyo bivuga. Ibyo byose Imana yari yarabiteganije. Imana kandi twabonye ko yanateganyije abazadoda iyo myenda, abazayitaka, abazayishyiraho ibyo Imana yo byose yavuze. Yavuze ko hari abantu Imana yitoranirije ibashyiramo ubwenge, ibahumekeramo umwuka wayo w'ubwenge, ku buryo ibyo bintu bazabikora, kandi buri kintu cyose kikaba gifite icyo kivuga. Biza kugera igihe noneho Imana itanga n'amategeko yuko Aroni n'abana be berezwa umurimo w'Imana. Bene data, ibi byose dusengera muri iryo jambo, dukwiye gusobanukirwa icyo bivuga kugira ngo tumenye uko dusenga muri iki gihe cya none. Ibyo turabibona tukabona ari ibya kera, ariko bifite icyo bivuga mu gihe cy'uyu munsi, ari nacyo dukwiye gusengera. Imana irashaka kutwereka ko ntacyo twihimbira mu murimo wayo, ntacyo twe twihimbira n'icyo twizanira. Imana iba yarabiteganyije, twicyo dusabwa ni ukuyegera no kuyibaza
mana dukora iki ikatubwira icyo dukora kandi tugakora icyo ngicyo ikindi bene data ngira ngo dusengere turasengera imihamagaro yacu kuko imana ifite umuhamagaro yagushyizeho turasenga kugira ngo imana isobanure neza umuhamagaro wawe kugira ngo two kuzajya twihamagara cyangwa ngo tujye mu bitari byacu kuko iyo dukoze ibitari byacu imana itateganyije tuba duti igihe icyo nacyo turagisengera ikindi dukwiye gusobanukirwa nuko iyo twumvise ngo hari umwambaro wa effort ufite icyo uvuga uvugaho kubaho kw'imana iyo twumva muri iri jambo bavuga ko hari umushumi uriho amabuye yanditseho abana b'abayisiraheli imiryango itandatu buryo imiryango itandatu ibumoso tubyumva nk'ibyo ngibyo mu buryo bufatika bw'ibintu tureba ariko mu buryo bw'umwuka bifite ikindi bivuga kubera ko uyu munsi tutazambara ayo mabuye uyu munsi tutazambara iyo effort n'imishumi n'amakanzu twambara n'ibyo mu mwuka bimwe bivuga ukubaho kw'Imana ibindi bivuga kwera ibindi bivuga gukora umurimo w'Imana tubishaka tubifitemo ubushake ibyo rero nibyo mu mwuka kuko tunabisanga mu Befeso igice cya gatandatu iyo tuvuga intwaro z'Imana tubona igikingira igituza tukabona umukandara tukabona inkweto ariko ntabwo ari byo twambara mu buryo bufatika ahubwo mu buryo bwo mu mwuka tuba dufite agakiza tukagira ukuri tukagira ugukiranuka tukagira ijambo ry'Imana n'ibintu tugendamo kubera ko cyane cyane ubu butambyi buvugwa ahangaha bwujurijwe muri Yesu Kristo we mutambyi par excellence natwe muri we tukaba twarabaye ishyanga ry'abatambyi tugiye rero gufata umwanya bene data dusenge dusaba Imana ihishure imihamagaro yacu dusaba Imana itwereke icyo dukwiye gukora dusaba Imana mu murimo wayo iduhamagarira two kujya tuza uko tubonye kuko uko Imana yateguye Aroni imwambika yavuze ko harimo kurimba ariko harimo no kubahwa bivuga ngo iyo uje imbere y'Imana uri umutambyi uri umukozi wayo ukwiguhamagara kose ugomba kuza wejejwe kandi uri mu bushake bw'Imana turasengera ibintu bitatu rero turasenga dusaba kugira ngo Imana igaragaze imihamagaro yacu itari mu rujijo ikindi cya kabiri iduhe kwezwa gukwiriye kugira ngo tuze imbere yayo dukwiriye kwezwa dufite ukwezwa gukwiriye icya gatatu ibyo dukora byose tujye tubikora biri mu bushake bw'Imana nta na kimwe cyahushije ubushake bw'Imana kugira ngo tudahusha icyo Imana yaduteganyirije reka rero ibyo bitatu byose tubihurizeho icyarimwe hanyuma ahuri mwene data ntabwo wahamagaye ari pasiteri gusa ntabwo ari umudiyakoni gusa ntabwo ari undi wese ubona imbere yawe mu rusengero ufite umwanya akora mu rusengero twese turi abatambyi muri Yesu Kristo imihamagaro yacu irateganyijwe Imana yarateganyije igihe Mose yabibwirwaga ntiyarabizi ko Aroni yahamagariwe ibyo na Aroni ntiyarabizi nawe rero ntubizi urasenga kugira ngo Imana ibikwereke kandi bijye mu buryo uko bikwiriye mwami Imana yacu Imana igira neza turagushima kugeza uyu munsi ibyo urimo dukorera watubwiye byinshi mwami Imana ariko uyu munsi tuzamuye amajwi mwami tukwibutsa ibyo watubwiye ku munsi w'ejo umunsi wa 28 ubwo watubwiraga ibyerekeranye no guhamagarwa kw'abatambyi ubwo watubwiraga uburyo bwo kwerezwa umurimo w'ubutambyi ubwo watubwiraga ibisabwa kugira ngo abatambyi n'abahamagawe mwami Imana batunguke imbere yawe tuje imbere yawe mwami Imana tugushima ko waduhishuriye yuko abatambyi ntabwo ari abakiriya gihe gusa natwe uyu munsi mwami Imana turiho umurimo w'ubutambyi uyu munsi muri Yesu Kristo mwami Imana wurijujemo ubutambyi natwe turi ishyanga muri we ry'abatambyi natwe rero tuje imbere yawe turakwinginze Mana buri wese uko dukurikiye aya masengesho uko turi muri aya masengesho uko twakurikiye umunsi ku wundi mwami Imana ibyo twahishuriwe mwami naha bigana mwami Imana kuba bumumaro mu nzu yawe kuba bumumaro mu murimo wawe kuba bumumaro mu byo wagennye mwami turakwinginze turagusaba kugira ngo usuke umwuka wo guhishurirwa uhishurire buri wese uduhishurire twese mwami Imana kugira ngo tutitiranya imirimo tutitiranya ibyo waduhamagariye tutitiranya mwami Imana ibyo tubamo
kugira ngo mwami imana umuririmbyi yaririmbye avuga ngo gukora iby'abandi gukora ibitari ibyanjye no gutsindwa mwamuturinde gutsindwa kugira ngo tugendere mu cyo watugeneye hishura imihamagaro yacu turiho mana ijambo ryawe niko ryatweretse mwami ejo waratubwiye ngo igihe waduhamagariye nta nubwo tubizi nta nubizi igihe wagiye nyuma hamagaro wacu mwami imana nta ubizi ari uwuriho nta bizi ari nugomba kumufasha nta bizi ariko wowe urabizi mwami ubasha no kubihishura mwami imana duhishurire uturinde guhuzagurika twa guhuzagurika mu mihamagaro ahubwo mwami ushire ahagaragara icyo wagenye ntabwo ari kubwo ubusa waremye mwami imana umwana w'umuntu ntabwo wamuremye nk'umutako ufite icyo wamuremeye mwami duhishurire icyo waturemeye duhishurire icyo waturemeye duhishurire impamvu waturemye turi abantu duhishurire impamvu waturemye ukadushyira aha hantu duhishurire impamvu waturemye ukadushyiraho turi utubwire mwami imana icyo dukwiye gukora kandi abe icyo tugenderaho mwami uduhishurira twongeye kukwinginga mwami uduhe mwami kwerezwa icyo waduhamagariye uduhe mwami imana umutima wejejwe uduhe umutima wejejwe mwami imana urindwa icyaha uko mwami niko wabigaragaje mu buryo bw'ibishushanyo mu buryo mwami imana by'imyambaro yambarwa uburyo mwami imana abyitwara ibitambo bitambwa n'imihango ikorwa mwami imana ntabwo tugiri mu gihe cy'imihango ahubwo turi mu gihe cyo kuba mwami imana mu cyari gitwikiriwe muri kiriya gihe tubeho mu kwezwa tubeho mu kugendera mu nzira zawe tubeho mu kugendera mu cyo ushaka tubeho mwami imana mu kwirinda icyaha tubeho mu kwitandukanya mwami imana n'ibitwanduza tubeho mwami imana no kumenya aho dukandagiza ikirenge naho tutagikandagiza nk'abatambyi nk'abo watoranije nk'abo wahamagaye mwami duha izo mbaraga utwereze umurimo wawe uko wejeje Aroni uko wejeje abahungu be uko natwe mwami imana umara kuduhishurira mwami imana umuhamagaro turiho utwereze uwo muhamagaro mwami imana twongeye kuza imbere yawe mwami imana ijambo ryawe ritwereka mu buryo bunonosoye butomoye yuko nta muntu n'umwe uzi imbere yawe ameze uko yishakiye mwami ushaka ko tuza mu bushake bwawe ushaka ko tuza mu byo wagennye ushaka ko tuza mwami imana dufite presence yawe muri twebwe mwami imana turakwinginze ni wowe mwarimu ni wowe wigisha ni wowe mwami imana mutoza ni wowe udutoza icyo dukwiye gukora ngwino mwami imana uduhe ubwenge tanga ubwenge mwami imana bwo gushishoza tanga ubwenge bwo kumenya igikwiriye tanga ubwenge bwo kumenya mwami imana inama zawe tanga ubwenge mwami imana bwo kumenya icyo dukwiye gukora kugira ngo mwami mu byo dukora byose mu mihamagaro mu kugendana nawe mu gusenga mu kugirira neza abandi mu gusengera abandi no kubingingira mu byo dukora byose mwami imana byose bijyane n'ubushake bwawe kandi mwami two kubikora hanze yawe tubikore turi kumwe nawe mwami urakoze kutugiriye neza urakoze ko ukurura ibiri kure ugakurura mwami imana ibyo twumva biri mu mateka ukabimaterializa mwami ukabigira actuel tukabyumva tukabivamo mu gihe tugezemo kandi bikaduhindura koko mwami imana hindura mwene data uduteza amatwi hindura mwene data mwami imana ugufitiye inyota muri aka kanya mwami tugiye kumva ijambo ryawe turagusaba kugira ngo wongere urimanukiremo manukira mu ijambo ryawe manukira mu ijambo ryawe mwami imana ribohore rikore ryigishe riteshe kandi mwami imana riduhindure bashyashya urakoze ushimwe uhabwe icyubahiro mu izina rikomeye rya Yesu amen reka dukurikire ijambo ry'imana mwami Yesu abaho umugisha amen imana ishimwe mwongeye kwirirwa dushimiye Elda Musoni dusengishije neza ntekereza ko twumvise aho tugeze mu masengesho aduha igicapo cyiza cy'ibyavuzwe naho tugeze imana yacu ibishimirwe turi rero muri chapitre ya 29 ku munsi wa 29 w'amasengesho yacu tugiye gusoma ndasoma kuva ku murongo wa mbere hanyuma ndagera ku murongo ndagera ku murongo wa 10 hanyuma nsimbuke mvuge indibiri hanyuma nge ku mirongo irangiza ndayisomera rimwe mu izina rya Yesu umutwe uravuga ngo amategeko yo kweza abatambyi ibi aba ari byo ugirira Aroni n'abana be ngo
ubereze kunkorera umurimo w'ubutambyi tegeko ryo kubanyereza ujyane ikimasa kimwe n'amasekurume y'intama abiri adafite inenge n'imitsima idasembuwe n'udutsima tudasembuwe twavuganywe n'amavuta ya Elayo n'udutsima dusa n'amabango tudasembuwe twasizwemo kwasizweho amavuta ya Elayo uzabivuge mu ifu y'ingezi y'ingano ubishyire mu kibo kimwe ubizane na cya kimasa n'aya masekurume kandi uzazana Aroni n'abana be ku muryango w'ihema ry'ibonaniro ubuhagirireyo cakarongo ubuhagire wende ya myambaro cakarongo imyambaro wambika Aroni ya kanzu ibanza ku mubiri na ya kanzu iriho efodi na wa mwambaro wo kugituza umukenyeze umushumi waboshywe n'abahanga uri kuri efodi umwambike mu mutwe cya gitambaro kizinze ugishyireho cya gisate nicyo gisingo kera maze wende amavuta cakarogo ku mavuta yo gusiga uyamusige mu mutwe yo gusiga uyamusuke mu mutwe uyamusige uzana abana be ubambike amakanzu nabo ukenyeze imishumi ya Aroni n'abana be ubambike ingofero ubutambyi buzaba ubwabo bubakomerejwe n'itegeko ridakuka wereza Aroni n'abana be umurimo wabo uzane cya kimasa imbere y'ihema ry'ibonaniro Aroni n'abana be bakirambike ibiganza mu ruhanga babibikirira imbere y'Uwiteka ku muryango w'ihema ry'ibonaniro reka nsome na 12 wende ku maraso yacyo yashyire ku mahembe y'igicaniro urutoki rwawe ubyarira amaraso yacyo yose ku gicaniro hasi 13 kandi wende uruta n'urugimbu rundi rwo kumara rwose n'umwijima w'ityazo n'impyiko zombi n'urugimbu rwo kurizo ubyosereze ku gicaniro mana ndagushima kubwa ijambo ryawe uryeze uriho umugisha mu izina rya Yesu amen reka mbe mpagarikiye aha ndagenda mvuga buhoro buhoro iyo dusoma ibi bintu wowe musomye ugejeje uyu munsi umukozi w'Imana udufashije gusenga agerageje gusamarayizinga no kongera kutwibutsa icyo biriho bivuga tugejeje uyu munsi warambirwa wavuga uti biriya bintu byo mu isezerano rya kera ariko ndagira ngo nkubwire birakureba birandeba cyane impamvu bikureba ya mbere ngushishikarize ni iki nta jambo ryavuye mu kanwa k'Imana ryaziye ubusa ntibibaho kugira ngo Imana ivuge yandikisha ikintu nuko uko cyari kiri kiriya gihe uyu munsi gifite icyo kivuga ndagutera umwete wo kumenya ngo bifite icyo bivuga mu buzima bwawe uyu munsi Yesu Kristo ashimwe cyane ashimirwe uburyo yatuyoboye mu masengesho turi kuki rero mwibuke ko Mose ariho arabwirwa ejo narababwiye nejo bundi murambisubiramo va kuri Mose Mose ntumwite umushumba Mose ntumwite bishop Mose ntumwite ibyubanze ubikureho kugira ngo ubuke ko Mose ari wowe wibuke ko abatambyi ubarimo umenye ngo biriya bintu birakureba kuko birebeye ku bayobozi b'amatorero cyangwa abantu bicaye mu myanya runaka byatuma ubishyira ku ruhande kandi ndagira ngo ngufashe n'icyo kimenye Imana data wa twese nibiriho itubwira ibi bintu iriho irahagurutsa abantu Yesu ashimwe cyane mwibanga rya iriho irasiga abantu iriho irakangura abantu iriho irakangura abantu iriho irasiga abantu iriho irabwira abantu icyo yabahamagariye nkuko tumaze kubisenga rero egera ubyumve Yesu aguha umugisha ubyitaho Yesu ahabwa icyubahiro Mose akomeje kubwirwa Mose ni ukihabwa instruction dore ibintu byafashije Mose inganze mbibabwire Mose hari ikintu mukundira nuko yakurikije instruction z'Imana Mose yakurikiraga instruction amabwiriza murebe nta hantu batubwira ukuntu Mose yageze aho abyanga ni ukuvuga ngo umuyobozi turiho turi ubuyobozi bw'ibyo mwuka ubu twageze mu isomo ry'ubuyobozi ry'umuntu wahamagawe n'Imana
aho wakora hose ukabuziko wahabwiwe n'Imana. Umuyobozi w'umwuka nongere mbibutse n'umupapa mu rugo n'abamama. Umuyobozi uyoboye ibintu azi neza ko ari iby'Imana kandi azabibazwa n'Imana. Iyi rero ni inzira iduha kumenya abo bantu bakurikira iki, abo bantu Imana ibarebite. Ikintu kiriho gitsindisha Mose kugeza ubu. Ese mubonye ko Mose ahorana ugutwi guteza iby'Imana iza kuvuga? Icyo ngicyo ni icya mbere uyu munsi ukwiriye gusaba Imana. Mana, wamfashije nkamenya icyo uriho ubumbwira. Icyo ni kimwe. Mose yakurikiraga instruction. Yakurikiraga amabwiriza, Mose yategaga amatwi akumva icyo Imana iriho ivuga, yarangiza agakata akajya kubwira ubwoko kandi akabikurikiza. Icyampa ngo Imana idushoboze, umwuka washoboje Mose kuba muzima akagenda akurikira uwo mwuka nawe akubeho. Icya kabiri, Mose yahawe kumenya le poids y'umuhamagaro we. Oh haleluya. Bene data ni ishyano, reka mbabwire ngo ni ishyano, kugira ngo uhamagarwe, uhamagarirwe ikintu wowe ugifate légèrement. Uhamagarirwe ikintu we kubona uburemere bw'icyo wabwiwe. Kandi agira ngo mbabwire, nta kintu Imana ivuga kitagira uburemere. Kuko hangaho wakwicara ukavuga uti yewe, ubanza abagabo mu rugo aribo bafite akazi. Kugira ngo kuyobora umugore ukazayobora abana ni urugero. Nkunda gutanga urugero rw'umuryango kugira ngo nabyo tube tubyumviyemo. Yesu ashimwe cyane. Oya. Ikintu cyose cyose ukora mu izina rya Yesu, umurimo wose wahamagariwe gukora wose, bene data, nimvuga umurimo wose njya nensista ngo ntimugatekereze uwo mu rusengero. Mu rusengero ni akarusho kuko duhura turi bene data twese, ariko aho hantu ukora mu rugo iwanyu, ikintu cyose wumva uzi ugomba gukora mu izina rya Yesu cyangwa ugikora kuko wakibwiwe n'Imana, itonde. Cyose gifite uburemere, nta kintu kidafite uburemere. Rero utazabona bamwe, kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo uwahawe byinshi azabazwa byinshi. Ni ukuvuga ngo buri muntu agomba kumenya uburemere bujyanye n'ibye, gukora mu izamu rye, kumenya kurinda izamu rye, kumenya ibyo abazwa. Nta kintu rero kidafite uburemere. Mose yahawe kumenya uburemere bw'umuhamagaro we. Yesu ashimwe cyane. Hari icyo byumvaho? Mwene data, Imana igufashe kumenya uburemere bw'icyo uri cyo, uburemere bw'ubutambyi, uburemere bw'ibyo ukora. Hindura umutima wawe. Turi muri operation buhoka. Turiho turabohoka, ntabwo turiho twiga Bibiliya gusa. Mbisubiremo. Oya. Kuko ushobora kugwiza ubumenyi ariko ukibagirwa ko turiho tubohoka. Gira ubumenyi ariko bugufashe kubohoka. Bohoka ku kintu gitekereza ko icyo wahamagariwe ugikora ukubonye. Umurimo ukora mu izina rya Yesu ukora ukubonye. Imana ikubabarire, ikubabarire inshuro zose wakoze ukubonye. Ikubabarire inshuro zose utigeze uha uburemere ikintu ukora mu izina rya Yesu. Ikintu ukora kandi ugapfukama ukagisabamo umugisha. Warangiza ukagikorera amasengesho ugasaba Imana umugisha. Nyamara ninde utagikora nk'uko Imana ishaka ni wowe. Ninde utazi uburemere bwacyo ni wowe. Ariko ninde ushaka gushimwa, ninde ushaka ko Imana imuhemba ni wowe. Ntabwo bikorana. Ntabwo bikorana. Mose yamenye uburemere. Kumenya uburemere, Mose wabwirwa n'iki ko yamenye uburemere? Reka mbikwereke. Gutega amatwi ibyo Imana yavuze. Gukora nk'uko Imana yavuze. Nicyo kikubwira umuntu wamenye uburemere. Ntabwo ari ukugenda dusakuza ngo ubu ngubu rwose ndabizi nzi iby'Imana yahamagara. Oya, nushaka ubiceceke. Nta nubwo Imana idusaba ngo tugende tuvuga ibyo twahamagariwe. Icyo Imana ishaka ni ugushyira uburemere ku cyo wahamagariwe. Yesu ashimwe cyane. Ikindi kintu cyafashije Mose tumwigiraho ni uko yamenye ko icyo yahamagariwe cyemplika abandi. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Nkunda Imana. Nkunda Imana yuko yavuze ko hazabaho umugabo ari kugiye kumushobora imuzanira umugore, igiye kubashobora ishyiraho n'abana. Donc ni ukuvuga ngo nta nyakamwubaho ku muhamagaro w'Imana, ku kintu cyavuzwe n'Imana. Nta muntu umwe uri superstar, nta muntu umwe ugiye gukorera kuba celebre. Aho ni naho bituruka n'abantu badatekereza ko bahamagaranywe n'abandi. Nshuti z'umusaraba, nshuti z'Imana, turi muri operation buhoka. Ni umara kumenya neza ngo hari icyo wahamagariwe,
umva ukabimenye kabisa ukavuga uti uyu mwanya mbamo iki kintu nkora ahantu mpagaze mu izina ry'Imana mu izina rya Yesu ngomba kugikora nk'uko Imana ibishaka bizaguha gusenga bizaguha gutinya bizaguha kwitwararika n'abandi Yesu ashimwe haleluya bizaguha no kuba wagukiye kumenya ngo hazaza n'abandi chakarongo ngo hazaza n'abandi oh Yesu ashimwe cyane gwazaza nabandi nibutse umugaragu wa Mose Yosua yigeze kubona abantu bariho bahanura abwira Mose ati databuja babuze be guhanura ntabwo yarazi ko Imana izazana nabandi babuze be kuvuga babuze oya nshuti uwaguhamagaye ni uzahamagara nabandi azakomeza kuzageza igihe isi zarangirira ahamagara nabandi muri icyo ngicyukora aho ngaho azahugeza azi nibyo udashoboye azi nibizakorwa nabandi Yesu ashimwe kandi nuba umwana mwiza ugatega amatwi kuri icyo aho izajye kubwira nibandi Yesu ashimwe ntabwo bigombera ko ari ikintu gikomeye no izaguha kumenya nibandi gusa wowe gira umutima umenya ko nabandi hazaba nabandi Imana ishimwe cyane nagira ngo rero nkubwire ibintu muri iyi spiritual leadership turiho twiga servant leadership koko ntabwo ari ubuyobozi bwo kwicara ku ntebe gusa oya ni ubuyobozi burimo ubugaragu burimo guca bugufi burimo kurokonesa shobuja mukuru Yesu Kristo mwuka wera kuyobora Yesu ashimwe rero turiho twiga izi principe z'ubuyobozi nizo twagezeho ntiwishyire ku ruhande uvuge ngo ntaho nyobora Imana data wa twese mu izina rya Yesu iriho irahamagara abantu none yaba wowe none yaba ndiho nanabivuga mwarabivuganye ntabwo Imana ishobora kuvugira ubusa ya makuru iriho irakora umurimo Yesu ashimwe ibyo rero ubyigire kuri Mose ntuzibagirwe inyigisho mwene data huba hose aho ukora hose ntuzibagirwe ko umuyobozi ukora inshingano y'Imana wabimenye agendera kuri ibi guharana ugutwi gukora ibyo wabwiwe kubaha icyo wahawe kumva icyo bisaba hanyuma kumenya nabandi baza kuza bakabyinjiramo Yesu ashimwe igice cya 29 rero kirambwira iki umuhamagaro w'Imana ugomba iki Mose arabwirwa ibyo akorera Aroni na bene se n'abana be berejwe umurimo ariko ni murebe bibwiwe Mose ndagira ngo wiyubahe wiha agaciro kuri iyo ntebe wicayeho muri uwo mwanya wicayeho iyemere ubitewe n'uwaguhamagaye emere iyo mana yaguhamagaye yizere izakubwira neza cyane abahamagawe izakubwira abo mukorana Mose arabwirwa ibintu agiye gukorera Aroni n'abana be arabwirwa amahame yo kubigisha kubatoza ubuyobozi mwene data munyemerere mvuga kangaka uyu munsi mu nzu y'Imana cyangwa mu bwami bw'Imana hari ikibazo cyitwa abahamagawe icyo kibazo giteye gutya tubonye abantu tukumva abakozi b'Imana bavuga batabantu barihamagaye birashoboka ko aho wicaye udashobora kubyemera birashoboka ko bigusiga ukimera nka Dawidi uti nge ndi umwana muto yashwi ntabwo nivanga mu bindi basa c'est vrai ushobora kuba utari wabigeramo ngo ubimenye ariko ndakubwiza ukuri niba hari ikintu giteye ubwoba no kwihamagara no kwicara mu bintu Imana itigeze kuvugaho icyo kibazo kirahari kubera iki bene data kuko hari ibintu bitatu twigira kuri kumana na Mose uzi ko Imana iriho ibwira Mose ngo tegura abayobozi Imana iriho irabwira Mose ngo tegura abayobozi dore ukuntu nkubwira ugiye gutegura abayobozi first of all nta naza baribo warabwirwa ukuntu ibintu bigiye kugenda niwe Imana nimwibwiriye ngo na Aroni n'abana be ntabyo yarazi ni Imana imubwiti Aroni n'abana be bantegurire Yesu ashimwe nta nubwo batubwiye ngo yabwiye Aroni n'abana be ngo muraza kuntegurira gutya oya ngo dore ukuntu mugiye gutegurirwa nako Yesu ashimwe cyane oya Aroni n'abana be uburyo yagiye kubategura yakoze ibyo Uwiteka ariho amubwira ariko uyu munsi iyo mbabwira ngo mu buyobozi ikibazo gihari nuko hari abantu batangira imirimo batarigeze bayoborwa hari abantu batigeze umuntu utarayobowe ntashobora kuyobora
ubwo se arakurikiza reference ni iyi umuntu utarigeze wicara ahantu ngo yige yigishwe ntibishoboka Mose yatumwaga iki kugira ngo ategure abantu kugira ngo uhamagarwe rero ni ikintu kibi kimwe icya kabiri ni umuntu urokonesa umuhamagaro kuri wowe iyo niko ninzira z'uwiteka niko zikora hari umuntu ugomba kumenya umuhamagaro ku buzima bwawe ari kumenya umuhamagaro icyo ni cya kabiri point ya kabiri umenya umuhamagaro ni umuntu wakureze ni umuntu wakubonye uyu munsi kibazo kiri mu itoro rya Kristo nta kurerwa kuhaba nta kwicara ndaje mvuge twicara dukurikije iki ntabyo nta wigeze aguhagurutsa nta wigeze akumenya ngo avuga ati uri umuyobozi reka da abantu bakunda kuvuga ngo umuntu agira cyo akajya mu mwuka akavuga indima akavuga ati kabaye ngiye gushinga itorero mwene data ntibikakubeho mu izina rya Yesu ugomba kuba wemeranya n'Imana ko wahamagawe icya kabiri hari umuntu ugomba kumenya uwo muhamagaro hari uwo wicaye ku birenge hari uwo kwigishije hari aho wabaye icyampa ngo iri somo ryinjire mu mitima ya benshi ibibazo byagabanuka no mu rugendo rwawe nta hantu wazateza ibibazo kuko hari abagomba kubimenya hari abagomba kubimenya icya gatatu ni consecration yawe ubwawe noneho ntabwo ari uko umuhamagaro kuriho Imana yigeze kuvuga hanyuma noneho hari uwumenye wararezwe hanyuma consecration ni wowe ubwawe ugomba kwicara ukavuga uti ndabyemeye ukabyitangira Mose rero atwigishije icyo aha hantu Mose atwigishije ko Uwiteka aramubwiye ngo dore bafati amaze kubafata yabakoreraga ibintu bitatu kubuhagira kubambika kubasiga bene data uyu munsi abantu bajya bashaka gusigwa bataruhagirwe mu izina rya Yesu Kristo ukiri abantu mbonye abantu bashaka gusigwa batarigeze bakunda etape yo kuhagirwa Mose yatumwe ngo genda ubuhagira imbere y'ihema ry'ibonaniro imbere yanjye muzi igihe bimara kuhagirwa wamenya bimara igihe kingana iki wamenya bimara igihe kingana iki hasi tubona ahantu ntabwo nza kubona umwanya wo kuhasoma aha navuga ngo bizamara iminsi irindwi kuhagira gutoza bimara igihe mwene data bimara igihe icara utozwe icara utega amatwi icara wumve icara urebe icara nibakubwira bati bibikorwa bityo bibikorwa wumve ibijyanye n'ubuyobozi bigendana nuko habaho kuvuga ngo bambwiye ibi basibaza kuki mumbwira ibi kuki mumbwira ko ngomba kubikora gutya basibaza basibibaza aho uri hose wumva uri hutozwa ku umuyobozi Yesu ashimwe cyane rero bimara igihe ngo iminsi irindwi ujye ukora utyo ukora utya bene data bimara igihe kuhagira ndagusaba mu izina rya Yesu wishaka kuba umuyobozi wishaka kwambikwa wishaka guhita wambara nyamara etape yo kuhagirwa utayishaka Imana idufashe cyane icya kabiri kwambikwa umukozi w'Imana Musoni arabitubwiye twambare Kristo kumara igihe iyo wiyuhagira umara igihe wambara Kristo nta muntu Imana ihamagara yararangije kwera wiyuhagira wambara Yesu ahabwa icyubahiro cyinshi bene data Imana igufashe niba udashaka kwambara Kristo niba udashaka kwambara imico ye niba udashaka kwambara kamere ye niba udashaka kwambara ingeso ze ukumva ushaka gusa kuyobora mu nzira byanze bikunze bizagaragara ko nta buyobozi bizagaragara ko hari etape warenze bizagaragara ko hari urwego wasimbutse bizagaragara ikindi Imana ntabwo ishaka ko umuyobozi wanduye ujya kwanduza abandi Imana irashaka umuyobozi wemera kuhagirwa kugira ngo agende yigisha abandi kuhagirwa inshinga kuhagirwa se yayivuga atatarigeze yuhagirwa inshinga kwicara se ugategereza yayivuga atatarigeze nawe ubwe yicara ngo ategereze ese gusigwa yabiha agaciro atarigeze namenya byaje bimaze iki bene data n'ubuntu bw'Imana kumenya izo etape uyu munsi abayobozi ni ikibazo kugira ngo mu mwuka uzamenye nibande n'ubuntu bw'Imana buzagufasha wa muyobozi we n'ubuntu bw'Imana buzagufasha naho ubundi hatabaye Imana imenya abaye imenya ibika imenya ibikwiye ntabwo ubundi byashoboka ariko Imana irashaka abayobozi mu nzego zose ababyeyi barera
bakarera abana nabo barerwa baza ku birenge bya Yesu se kuhagirwa twuhagirwa n'iki ni ijambo ry'Imana ntiwaba umubyeyi mwiza ijambo ry'Imana ritakuhagira ese waba umubyeyi uti ese wahana udahanwa watesha ijambo ry'Imana riri gutesha ntiwemere wayobora abana ute nta kitegererezo cyo kurerwa ugira kuko Imana ntireba imyaka ntabwo ikangwa n'imyaka yanjye n'imyaka yawe ntabwo itinya imyaka mitoya imyaka ikiri mitoya ishobora kuyoboka Imana kuruta umuntu ukuze cyane rwose igikuru niki kuyoboka Imana aba bantu rero baruhagiwe barambitswe barangije bakora iki barasigwa Yesu ashimwe nibyo Mose yamubwiye hanyuma noneho hagomba kuba volonté ya parti zombi urerwa n'urera hagomba kubaho ubushake bwa Mose n'Uwiteka hagomba kubaho ubushake bwa Mose na bene Aroni hagomba kubaho uruhererekane kandi byarangiye bivuga ngo uwo mwambaro ba Aroni bambaye Aroni n'abana uko bakorewe ibyo byabakoreweho uwo mwuka barimo ubwo buzima bahawe biburuhererekane ari byo nabo bahabandi Yesu ashimwe ese wumvise neza ko umuyobozi utarayobowe adashobora kuyobora abandi Ese mwumvise icyuho kiri muri leadership yo mu matorero uyu munsi hari abantu batarezwe hari abantu badashaka no kurerwa hari abantu badashaka kuhagirwa n'ijambo ry'Imana hari abantu bameze bari or Aroni baramubwiye ngo iyo myambara bari ikomeze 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 Imana data twese dufashe cyane nta gusimbuka nta guca mu madirishya twese turicara tugakurikira erega na Mose ubu yabaga yicaye akomeza kumva Uwiteka Reka ndangirize kuri iki ngiki gihe cyabaye gitoya ariko nziko iby'ingenzi mbivuze kumara numwanya twavuze ngo bimara igihe umuntu uzakorera Imana amara numwanya amara umwanya imbere y'umutoza anamenya yuko hari icyo akeneyeyo Yesu ashimwe cyane hanyuma gushyiraho gahunda nyine zo kubonana zigera igihe zirangira hakaza n'abandi gutyo hanyuma hagomba kwitegereza murabizi ushobora gutwara imodoka uziko ushobora kujya ahantu iteka bagutwaye mu modoka umunsi we wayitwaye ukahayoba urwo rugero bene data turwumve neza kuko baragutwaye umunsi we wicaye kuri vola ngaho noneho twaruje hahantu ukahayoba kubera iki ntiwigeze na rimwe witegereza bagutwaye bakunyujije he bagucishije he nihe mwagiye muhagarara nihe hari mikuku nihehe mwatinze nihe mwacumbitse nihe ntiwigeze witegereza bagutwaraga bate niyo mpamvu kenshi cyane muzumva muri sekitori zose z'ubuzima bene data uzumva abacuruzi bakotinga mu magambo yabo interuro abayobozi babo bigeze kuvuga uzumva umuvuzi akubwira ati tukiri mu ishuri ry'ubuvuzi nuko umwarimu wagiraga gutya tugize gutya uzumva mu nzu y'Imana abantu bakubwira abigisha babo ikikubwira umuntu wica yakumva uzumva azi interuro n'imvugo n'inyicaro y'uwamwigishije muri sekitori zose zuze uzumva umukobwa ashobora kwicara akakubwira ati papa yajyaga agira atya umuhungu akubwira ati jyewe nzi ko papa mu rugo yagiraga gutya kuko hari ibintu yashimye muri se ariho arabisubiramo bene data bakundwa uko nguko no kwigishwa ubuyobozi rero ibi bintu byose byasuraga iki ngo habayemo no kwitanga ndaza kubivuga nabyo yabigishije kwitanga wabonye ko Mose bamusaba ibintu bye ikimasa amaseko nibye umuyobozi agomba kwiga gutanga ibye kandi ibye byigiciro umuyobozi wikunda umuyobozi uyobora abantu atekereza inyungu ze bwite si umuyobozi agomba gutangirana n'ibye gutangirana n'ibye bwite kuko iyo bimuruhije akumva ukuntu bimuruhije ashyiraho amafaranga ye ashyiraho urugo rwe ashyiraho ibyagatunza be ashyiraho bya bintu bye uko bimurushya abitoza abandi kwiga gutanga ibyabo umuyobozi udatekereza gutanga ibye ibye bitewe na sekitori ahamagawemo uwo muntu azayobora nabi hari ibyawe bigomba kujyaho kandi ugatoza abandi yuko hari ibyabo ibyo bize umwanya wabo ubwenge bwabo bya bintu byose niyige kubitanga nabandi bazabitanga mwene data ubwo ni ubuyobozi no guca bugufi rero
umuyobozi udaca bugufi ntashobora gukurikira Imana. Guca bugufi no gucira bugufi umwuka wera fast. Umwuka wera yakubwira ati ibi ngibi ni byiza ugashima Imana. Umwuka wera yakubwira toya ukanamenyaga anyura hangaye. Yakubwira anyurahe. Umuyobozi agomba kwiga nawe ubwe kwemera makosa. Kwemera gukosorwa. Kwemera kwa kosa. Nta muntu Imana ihamagara mu murimo wari wose. Abizi yarabimetrije nta ubaho. Mu rugendo tugenda twiga. Twese twiga kumva Imana kandi twemera guca bugufi, twemera gukeburwa, twemera ko ibitwabyishe, turokonesa ko tutabizi, twemera ko hari abandi babizi, tubagira inama. Uri umuyobozi, ibyo wemera ku mwuka wera gukoraho, nibyo ugomba kwemera kubwira abandi. Yesu ashimwe cyane. Reka ngarukiraho ibindi tuzakomeza tubyiga muri 30 kuko turacyari ku turacyari ku murimo wo ku w'ubuyobozi, turakigishwa ubuyobozi. Ariko ndagira ngo nkubwire ntubijugunye, uriho urahamagarwa, uriho uratunganya, uriho uratunganirizwa umurimo wakoraga nabi, uriho urerezwa umurimo wakoraga nabi, uriho urerezwa ibindi ugiye guhamagarirwa, ibyagutse ugiye gukora, kugira ngo noneho niba kera warabyishe uhawe amahirwe yo kwiyuhagira, yo kwambara neza, yo gusigwa neza, noneho ukabiha agaciro. Mana Data, mu izina rya Yesu ndagushimiye. Ni igitangaza ko muri aya masengesho ufasha umwanya wo kudukebura nk'abayobozi, yo guhagurutsa abayobozi, kuhagira abayobozi, kwambika abayobozi, gusiga abayobozi, kwagura imbago zacu, mwami kudukomishoninga, utwohereza mu bindi. Haleluya, Yesu shimwe. Mana, ni igitangaza kuduhaye gukosora ibyo twishe. Ni igitangaza kutubwiye mukuri uburyo wabishakaga n'uburyo bikwiriye kumera, kugira ngo ubwo buyobozi bukwiye bwiza bukomeze bube uruhererekane. Ndagushimiye ngo uhaye icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen.